Reka ngu ishyengeri nkamunywa nyina ukuri, ntago nukubyinira nabi, ntago ndi umugoyi burundu, nta nubwo ndi umusambane, nduwandagije nukuri, ntago ndi umudandaza, ndamenyereye. Isugi yazimuriye ku kinyana maze itera inkunga inzira guhinyuka ku manywa, zihosha impaka n'ingwano, maze zicisha ihene ziziritse, ariko naho natinyaga ndaharagira. Ico gihe imbabazi byarira muri bidobi hariya hejuru ya Butimba, abashumba bayiremeye ikinyove, nuko barayihekera irabananira, maze ishinguriza mu rugarika, ari nabwo zashingurije mu Rugarama, ariko zibona ko nintuke mu mapfura, nuko rukwema ibyutsa agahema umugina, nanjye ndakabyutsa agaheka igihugu. Iragitsimbura incirabwiko Rwema.